ingangaya igisirikare cyangwa ngo fardefere cyarangize gushyira hanze gahunda yo gukoresha imbwa ku rugamba ku mugaragaro n'ikoranabuhanga karabutaka barangije kumurika mu buryo bidasubirwaho. FRDC yamaze kwinjiza mu mirwano imbwa kabuhariwe. Mu bijyanye n'imirwanire byifashe gute? Ni mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, ni mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 28 Kanama 2024, urugamba rukomeye kandi rukaze rurakomeje. Ni mu gihe kandi bitangazwa ko urujya n'uruza mu mujyi wa Goma rwamaze gukomwa mu nkokora n'ingamba zikakaye zafashwe. Ni mu gihe kandi umuturage wese wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yasabwe kuba ijisho rya mugenzi we, ndetse abandi basabwa kuba bashyira hafi ibyangombwa aho igoma batangiye umukwabu ukomeye wo guta muri yombi abafite ibyangombwa byarangije igihe, ndetse n'abadafite ibyangombwa bemerera kuba ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe kandi muri teritwari ya Masisi, Rutshuru ndetse na Nyiragongo na Rubero imyiteguro ikomeje, aho FARDC ikomeje kongera umubare w'abasirikare ndetse n'imbwa zizifashishwa mu kurwana. Turi gukurikiranira ibiri kubera muri iki gihugu, ariko kugeza ubu ikigoye nuko hari bimwe mu bice bitandukanye byamaze kubura network, by'umwihariko Masisi Centre abaherereye kugeza ubu ngubu biri gutangazwa ko kubona impuzanzira cyangwa se network byamaze kuba ikibazo. Reka dutangire tubabwira ibijyanye n'izi mbwa FRDC yazanye ku rugamba, maze twakire imboni yacu bwana Mari Shukurana tubwira byinshi kubikomeje kubera muri iki gihugu. Turi mu gitondo cyo kuri wa gatatu ku itariki ya 28 Kanama 2024, bidasubirwaho ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zatangiye kwiyambaza mu gihe cy'imirwano imbwa kabuhariwe mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Bikorwa rero byo guhera ku munsi w'ejo kwa kabiri ndetse no mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu, birimo kwifashisha imbwa zihariye za gisirikare zatojwe kubw'akamaro zifashe zifatiye FRDC ku rugamba. Bitangazwa ko zijye kuziyatanga umusaruro kuruta uko byagendaga. Mu bice byatoranyijwe gukorerwamo ibitero hifashishijwe izi mbwa harimo Sake, Kibumba ndetse na Tongo. FRDC ikaba yifashisha imbwa zo mu bwoko bwa Belgian Manius na German Shepherd ndetse na Bloodhound. Izi rero ni imbwa kabuhariwe zifite ubushobozi butangaje mu mirwano. Turebe hamwe uko buri zimwe zikora. Reka duhere kuri zitwa Belgian Manius. Izi zikaba zizwi ubwenge bwinshi, akaba ari imbwa ifite imbaraga ndetse n'ubushobozi budasanzwe mu bikorwa byo gusaka ibisasu no kurinda ingabo. Izi mbwa zikaba zikora neza mu bihe bikomeye nk'ibyo muri iyi minsi by'imirwano, aho rero zishobora kuba zamenya ateza ibisasu mu duce turi hafi yari kubera imirwano, by'umwihariko zigahita zitanga amakuru ku basirikare. Reka turebe izitwa German Shepherd. Zikaba zikoreshwa cyane mu bikorwa byo kuburira ingabo, ndetse bakaba banavuga ari ibikorwa by'ubwirinzi ndetse n'ahantu hashobora kuba hategwa ibisasu. Izi mbwa zikaba ziyamenya maze zigatanga amakuru mu buryo bwihuse kandi butarimo kwibeshya. Reka turebe izitwa Bloodhound. Izi zifite ubushobozi buhambaye bwo guhumurirwa, ikaba rero izwiho kuba ite ntagereranywa mu bikorwa byo gushakisha ibisasu cyangwa abanzi bihishe mu bihuru n'ahandi hatandukanye. Bivugwa ko FARDC mbere y'uko inyura mu bice izajya yoherezayo izi mbwa zikabanza kumenya niba nta mwanzi uhagaze, kugira ngo bibashe kuba bitateza ibyago bikomeye FRDC, kuko abasirikare benshi FRDC bamaze iminsi bagwa muri ambushi. Abayobozi b'ibikorwa harimo uwitwa Lieutenant Colonel Gasiga Gilbert ukuriye ikigo cya gisirikare kizajya gikundikirana ibijyanye n'izi mbwa, aho imbwa rero zigomba kwifashishwa mu gusaka ahantu hakekwa ibisasu ndetse n'ahantu ho mu mashyamba baba bakeka ko bashobora kuba baratezwe ambushi. Biravugwa ko rero izi mbwa zimaze igihe zihererwa imyitozo mu kigo cya gisirikare cyitwa Kamina, aha ni mu ntara yaho Lomami. Akaba rero ari imyitozo ikomeye yagihabwa izi mbwa ndetse n'abasirikare bazaziyobora. Imirwano hagati ya FARDC n'umutwe wa 23 imaze iminsi ikaza umurego ku rwego ruri hejuru, ibyatumye abaturage bava mu byabo. Ku murongo wa telefoni reka twakire bagano Mari Shukurana tubwire byinshi birambuye ku mikoreshereze y'izi mbwa. Ese kugeza ubu ngubu zatangiye gukorera akazi byifashe gute? Bagano Mari Shukurana waramutse neza. Gano Mari Shukurana, ikoranabuhanga FRDC ikomeje kuryiyambaza, ndetse kuri ubu wampaye n'inkuru urambwira uti batangiye kuba bakiyambaza imbwa kuko bamaze iminsi bagwa muri ambushi. Ibyo bimeze gute?
Nubwo ngo bwana rino aya na ma operation yakomeye cyane agiye kubaho mu buryo butanye. Yego. Girango ibindi birimo birakomeza guterwa n'uburyo babona ko buri kintu cyose cyangwa se buri gahunda yose bagerageje gushyira mu bikorwa batanga intare zasarambwe ari gahunda ngije kumenya cyangwa se ari ibintu barangije gusobanukirwa cyane cyane ku bijyanye wenda n'imikoranire cyangwa se uburyo bw'imirwano isanzwe ndi mu ntambara zose cyane cyane izi ngizi zo mu Karangwa se nanone muri Afurika. Yego. Iyi gahunda rero y'imbwa akaba ari gahunda ngo imwe mu zireka cyangwa se bemera yuko ngo ishobora kuba abanga bikunda ngo abitwa intare zasarangwe badafite amakuruke. Yego. Bakaba rero ngo biyemeje kubikorera cyane cyane mu bice byiganjemo ibice by'amashyamba ndetse n'ibindi bice by'imijyi cyangwa se amakaritsiye nyine. Havesi gaho wikongera guhendwa ukundi kuko Amir Real Estate twaje nk'igisubizo kuri wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Mwogo aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguha ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera. Si ibyo gusa kandi Amir Real Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera. Akarusho utasanga andi nuko muri Amir Real Estate ku bakiriya bacu bamikoraringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro. Akarusho Amir Real Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi. Erega turi abanyamwuga. Amir Real Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788 84 56 43 43 cyangwa 0783 54 76 506. Hamwe na Amir Real Estate turaheza. Tandukanye abagenda bahuriramo n'intare zasaye. Yego. Akaba ndi abantu umwihariko ngo bagiye kuzajya bakorera mu mupiye ndetse no mu mashyamba ariko cyane ngo mu bice by'amakaritsiye agenzurwa cyane cyane n'igisirikare cya leta FARDC. Yego. Mu buryo bwo gusaka intwaro, gusaka ibisasu mu makaritsiye, kumviriza mu buryo butandukanye ngo ibicita byo n'ubundi n'izi ntambara. Ibyo ngo nibyo niba abantu bagiye kugira gute niho abantu bagiye kubanza kwibasira bakabanza kuhakora nyine mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Icyo ni urugamba nanone rwo gukomeza gushaka cyangwa se kutata undi bagoma ngo bamenye ngo se aba M23 bashobora kuba barimo bari hehe, bimeze gute, niyera kuba harahinduwe indiri y'ibisasu wenda tukuwe icyo nakwita n'ububiko bw'ibisasu. Yego. Ubwo naho hari mu bagomba kwitaho cyane cyane rwose muri uyu ngo ni ahantu bagomba kwitaho mu buryo bukomeye. Ahandi ni mu bice nyine bitari byigarurirwa, bitari byatangira kwigarurirwa n'intare zasarambwe byose. Mbese urumva izirye kuzikoresha cyane cyane mu buryo bwo kwikavaringa, mu buryo bw'ubutasi, mu buryo bw'ubunga, kandi ahariho hose bakeka yuko intarambwe zishobora kugira amastandari nyine ngo ziyakora kuzinjira cyangwa se kuba ibirindiro wenda bitazwi. Urebye ni ibyo bice bagiye kwibandaho cyane naho ku bijyanye wenda n'izi ngizi zijya ku mirongo ya mbere y'urugamba wenda abasirikare aho uko bimeze byo ngo ntabwo baratangira kuba bazajya babikoraho cyane nubwo nyine zizajya ziba zihari ariko ntabwo zizateshwa cyane cyane n'izizajya zikoreshwa muri ibi cyane cyane bakeneyemo kuneka intare zasarambwe, yaba abo bakeka yuko ziri cyangwa se abo bakeka yuko zishobora kuba zigiye kwahinduka.
Yego gano mari shukurani intare za Sarambwe zimaze igihe zitabariza abaturage bigoma ndetse no mu bindi bice bitandukanye kugeza ubu ngo kubireba na wenda no gukemura ikibazo ndetse no gushaka umuturambye byaba bigeze he kuko intare zasabaga ko abaturage bahohoterwa byahagarara zigasaba ko hashakwa igisubizo kibiganiro ndetse kinanyuze mu mahoro ibi byo bigeze update zyanizi Ganda ya makubira kwa na chidasa kukwa urewe murishe hara kumeza kujenda agara agara chane chane ujizi mkana ali nechereza kwa ni joga akura kwa mdia mishi nje kujina na zata la mgezi mkakuwela yuko misanao wama vichiema wama kana agara gaza yuko ngo mabifata njine mwokri enza chana mabifata na none mwurjo gogu shaka ngo kuzinjera ngomuru yu mwujoma ngo na kimwe kintu ngo bagomba gukora usibye kugaragaza ko uyu mugi ngo ngamwe rero bakazawinjiramo urebye rero na kidasanzwe kwamo aho gucanga akenshi na ke bakomeza gukora ibikorwa wavuga byo kwishakira gusa umwanzi niko bamwita ngo kugira ngo adakomeza kwinjirira uyu mukongo bamwe baba banavuga yuko arabo ngo baba bateza umutekano muke hano mu mujyi wa Goma no muhindi bitandukanye by'igihugu. Yego gana Omar Shukrani ndagira ngo unyemerere turebere hamwe icyo abanyekongo bakomeje kugenda batangaza ndetse banavuga kubiri kuba ndetse n'ibiri gukorwa nyuma yuko ingabo za Kenya zigejejwe mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ubwo turagaruka kutubwira no mu bindi bice uko bimeze. Nta kibazo. Abaturage batuye mu bice bitandukanye by'intara kivuye amajyaruguru bakomeje kwinubira bikomeye ingabo za Kenya zaje mu butumwa bwa Monisco. Bamwe mu baturage twaganiriye bagize icyo batubwira ariko ku mpamvu z'umutekano wabo badusabye ko amazina yabo atari buze gutangazwa. Umuturage wa mbere twavuganye yambwiye ko atuye muri territoire ya Rutshuru we yambwiye ati kohereza ingabo za Kenya ntacyo bizakemura imitwe yitwaje intwari iracyakomeje kugura kwaguka ndetse no kuzana ibikoresho byo gungabanya umutekano kandi abari mu nteko za Kongo ntacyo barimo gukora ingabo niho gushaka kuvugurura ibikomeje kuba naho ubundi ntacyo bizigera bitanga navuganye n'undi muturage uri Goma we yambwiye ati twabonye ingabo zoherejwe muri Kongo imyaka n'imyaka ariko ibibazo by'umutekano ntibyigeze bikemuka ubuse izo ngabo za Kenya zizeye gukora iki gishya twebwe dukeneye amahoro aramze ntabwo dukeneye ingabo zinshya ni mu gihe undi muturage twavuganye yambwiye ko atuye Iben yambwiye uti Kenya ivuga ko izakora ibishoboka byose ngo iturinde ariko hari benshi baje hano bavugira abaturage ariko nyuma byaje kurangira bari kutubuza uburenganzira bwacu ndetse bakanadukorera ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ntabyo dushaka aya ni amagambo gusa navuganye n'umuturage uri Ibutembo we yambwiye ati kohereza ingabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni igikorwa cya politike ntiwibeshye ngo dute kereze ko izi ngabo zizakora ku nyungu zacu gusa buri igihugu gifite inyungu zacyo igishaka ngaha undi muturage twavuganye n'utuye Masisi we yambwiye ati twigeze kubona ingabo za Kenya hano mbere ariko se zageze kuki twarasize bagenzi bacu bishwe amazu yacu aratwikwa izi ngabo nshya zizakemura iki ntacyo nge mbona bazakora undi twavuganye n'uri ahitwa Warikare we yambwiye ati Kenya ivuga ko izakora bishoboka byose ngo itugarurire umutekano ariko ntabwo mbona izi ngabo zizaza kuzana amahoro ahubwo mbona zizakomeza gukora ubushyamirane hagati y'abaturage ndetse n'imitwe yitwaje intwaro undi muturage twavuganye n'uherereye Nyiragongo we yambwiye ati iyo bigeze ku mutekano wacu ntiturashaka ko ibintu bihinduka mu by'ukuri izi ngabo za Kenya nizo ziri mu mwanya wose ngo zitugarurire amahoro ariko nta gisubizo mbibonamo undi muturage twavuganye n'uherereye Rubero we yambwiye ati ndabona guhera mu myaka yashize kuri ubu ndetse no kugeza ubu ngubu nta kigeze gihinduka nkaho turi kugeza ubu ngubu imitwe aho kugira igabanuke yagiye yiyongera nyemona ko izi ngabo nta kizaba zije gukora zakabaye zisubirayo undi muturage twavuganye n'uri Igoma we yambwiye uti Kenya
nayo ifite ikibazo ibibazo by'umutekano ese izo ngabo zabo zishobora guhangana nimitwe yitwaje intwaro ya Kongo twifuza ko habaho amahoro ariko ibyo bibazo bigakemurwa burundu n'abene igihugu kuruta kubizanamo abanyamahanga undi muturage twavuganye nuri ahitwa Beni yambwiye ati kohereza izo ngabo birasa nko gusubiza ibintu aho byari twebwe abaturage ntidushaka ibyo gusubiramo ibibazo dukeneye igisubizo kirambye undi muturage twavuganye n'utuye muri territoire ya Masisi yagize ati ibikorwa nk'ibi byo kohereza ingabo ntabwo ari ibintu biduhumuriza tuzakomeza kuba mu bwoba bw'ibyo ingabo nshya zikomeje gukora akaba yari abaturage twavuganye bari mu bice bitandukanye bose bajye bangaragariza ko nta n'umwe wishimiye kwizi ingabo zaguma muri Republika ya Demokrasi ya Kongo bwana bari cukura ni ngayo nguko mbere uko ngaruka ku byatangajwe n'abasesenguzi ndagira ngo utubwire n'andi makuru ufite yo urande makuru bwana riyo ndi bari kuri kumwe neza ndabona network zifana aho ziri kugorana ndakumva nubwo bitameze neza na urumva muyandi makuru na marira na gahinda abaturage bazindutse bayandikira cyane cyane abari mu bicinane za saramwe zigenzura yego bambwiye ko barimo barahura n'ikibazo gikomeye cyane cyo muri teritwari ya Masisi ikomeje kugenda igaragaramo imirwano yego ba ubu muri iyi minsi sinzi nimba nta mu rwanda bimeze yego muri iyi minsi icyorezo cya mpox cyangwa se nyine ya virusi yo y'inyendure ikomeje gukwirakwira ku rwego cyane yego bamwe mu banyandikiye na banyandikiye bajyanye abarwayi kwa muganga bari kuva mu bice bya teritwari ya Masisi berekeza mu bice bya twari ya Karehe ubwo ni muri Minova yego bari bajyanye abarwayi ndumva bamaze kubanga abarwayi bagera kuri 28 yego bari kuva mu bice inyara zakwe zigenzura ibi bice mu by'ukuri nakubwira yuko ari ibice barimo bavuga bati dufite agahinda dufite aka ibintu bimeze nabi cyane atahantu batanu twabuzuze bitewe n'uko leta ya Kongo yabujije abaturage ndetse n'abahunze imirwano gutaha yego kandi mu bantu bahunze imirwano bari mu mujyi wa Goma harimo n'abagaragaza ku barwayi muri ibi bice duherereho yego batari ku buvuzi hano kubona ni ikibazo gikomeye cyane sina biratangira kugenda neza dore ko hari n'ibice bimwe na bimwe intare zasarambwe ngo zirwana n'abasirikare ba FARDC bahora bagaba ibitero nyine mu buryo butandukanye yego arambwira ati rero mutuvuganire cyane mutubwirire abashobora kuhumva yuko muri ibi gikeneye abaganga bati rwose abaganga bacu dufite amakuru ko bakomeza kugenda babuzwa kuza mu bice ngo kubera ko bavuga ko ngo nta mutekano ubirimo bamwe bati yego nibyo hari ibice bimwe na bimwe bigiye bidafite umutekano wuzuye bati ariko hari ibice bindi bigiye bifite umutekano intare zarangije kwastabiliza umutekano bati ariko abaganga ni bakeya cyane yewe nubwo ngo babashe kubona amahugurwa yo kwita ku barwayi cyane kuri iki cyorezo ubona gikomeje kumera nabi cyane hano twebwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibintu bikomeje kuba bibi yego bambwira bati rero ibishoboka byose mutubwirire muri iri rwose abashobora kubyumva urumva kubera ko bakunda kumva ko hano mu mujyi wa Goma dukora imyigaragambyo dukora ibintu bishoboka byose kugira ngo tubibonzi b'intara kije y'amajyaruguru n'ubwo wenda nta kidasanzwe kibayeho ubwo bagira ngo nyine tugerageze kugira icyo twavugira ngo bari muri ibyo bice biyobowe n'intare za Saramwe murabona ibibazo bikomeye cyane ubu bitaro bitandukanye n'ibitaro bya Kiroce ntabwo mu by'ukuri bikora kuva iyi ntambara yatangira abaganga bose bari mu mujyi wa Goma ngira ngo narindi kuganira rwose n'umwe mu bakozi bo muri ibyo bitaro abaganga benshi baranahunze urumva rero ibintu ntabwo unakubwira ko umudugudu wa Kiroce n'ibindi bice bitandukanye n'ubundi akomeza kugenda hagaragara abantu benshi cyane rwose ba mpoxi ukabona ko mu by'ukuri leta yakaba yakizamba kuko iyi ntambara iri gutuma habaho ibibazo byinshi
ibibazo byinshi cyane muri ntara kivuga amakuru cyane cyane muri ibi bice bikomeza kugaragara intambara ikomeye. Bugamba ya kabiri yishwe n'iki? Ntabwo amakuru mu by'ukuri ikintu cyamwishe aramenyekana, ariko abahaturiye hafi aho ngaho baravuga yuko hari igihe bumvishije amasasu avuga. Yego. Itariki ya 25 ngo ni ku cyumweru, ariko ntibigeze bamenya ngo byagenze gute. Yasanzwe rero mu gace k'ahantu rwose hadakundwa kugendwa cyane, na hano muri Bugamba ya kabiri imihanda urebye abatazi wenda ni mu majyaruguru akiri uburengerazuba bw'umujyi wa Goma. Yego. Ubwo rero umwe mu bayobozi baho twari tumaze kuvugana ambwiye yuko rwose bataramenya ngo niki cyamwisha, ariko bibuka yuko mu makuru muri raporo bakiriye ku cyumweru ibi bice ngo byavugiyemo amasasu, bamwe barakeka ko ngo baba ari bagenzi be bamwivuganye bakamwivugana bitewe n'uko wenda bashobora kuba wenda bari bafite ibyo batumvikanyeho, cyangwa se harimo ubusahuzi wenda bari bagiye gukora bikarangira wenda barasanye ku buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko abandi bakanavuga yuko hari abaturage hano kubera ko umutekano muke ukunda kuhaba, bashobora kuba baribo bamwivuganye bitewe no gutinya yuko wenda cyangwa se ashobora kuba yari ari mu ikipe wenda yabagiye gusahura bakamwivugana, dore ko abenshi hano usanga bifitiye intwaro yaba ari iza gakondo ndetse yaba ari n'iza kizungu. Mu mujyi wa Goma ni ibyo umuntu yabavuze, ngira ngo twasimbukira abandi Butembo ukarambura kuri iyo nkuru nayo nakubwiye, noneho tukagira icyo tuyivugaho baza kugaruka wenda twinjirana mu bice bya hano ADF nayo ikomeje gukora amahano niko navuga. Yego, nibyo ni Ibutembo kuri uyu munsi, bikaba rero bizagaragaye ko Wazalendo yoherejweyo ku bwinshi, bikaba rero bikekwa ko baba bagiye kuba bakitambika intare za Sarambwe zimaze iminsi zigaragara ko ziri gusatira ibice. Ibiro ni bibaye nyuma y'uko amaze iminsi yanavugwa amakuru y'uko Ubutembo M23 yaba yarinjiriye ibi bice igafungura imfungwa zari zimaze iminsi zifungiye muri gereza ahangaha Ibutembo. Ni mu gikana ni makuru avuga ko kugeza ubu ngubu urujya n'uruza Ibutembo rwamaze guhagarara bitewe n'uko abaturage bari gusabwa ibijyanye n'imisoro ndetse n'andi mafaranga. Bavuga bati twaje kubacungira umutekano ni muduhe ibyo kurya. Ibiro bikaba byateje akavuyo gakomeye. Ngira ngo ibi ni iby'ingenzi twabwira abantu. Ubundi mu by'ukuri bwana Omar Shukrani, ku bijyanye n'aya makuru yavuze ko intare zaba zarafunguye imfungwa, hari icyo waba warayamenyeho? Aya makuru ngira ngo twarayamenye, ariko nakubwiye uburyo cyarimo amakata akomeye cyane, ndetse harimo kugenda hagira ibikorwa bihimbwa cyangwa se ububeshyi nyine bugenda bubaho. Yego. Aka gace ntago Butembo rwose irageramo intare za Sarambwe mu buryo navuga bugaragara muri fizike, buri muntu wese yasobanura avuge ngo icyiciro cyangwa se igikundi cy'aba M23 ukibonye ahangaha ntago birabaho. Niyo baba bari muri Butembo byaba ari uburyo bw'ubutasi, ari nayo mpamvu ubona ibyiciro bya FARDC cyangwa se birwana ku ruhande rwa guverinoma biri kugira ubwoba, bakaba bari no kujya mu by'ukuri navuga ko ari uguhabura abaturage, nubwo wenda bavuga ngo ni ukubahumuriza, ariko navuga ko ari ukubahabura kuko urebye ibikorwa biri kugenda bakora, bakabwira bamwe yuko ngo bagomba guhita baza bakinjira muri izi Wazalendo, ni ukubahabura niko navuga, kuko bakabaye bafite umutekano bawurindirwa kuko bafite uburenganzira kandi n'igisirikare gifite ibikoresho gifite n'abasirikare benshi. Ahubwo iki kintu cy'abafunguwe amakuru yangu nayo nayakubwiye rwose, bafunguwe n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC, ndetse hari hazaniwe n'amakamyo yo kubatwara babajyana ku mirongo ya mbere y'urugamba ngira ngo ku ikubitiro bajyanye abasirikare bagera ku 100 n'ubundi bari bamaze iminsi bafunze. Yego. Amakuru ubwo tutamenye ni uko wenda haba haragendewemo n'izindi mfungwa zisanzwe z'abasivili, ariko aba basirikare 100 bafunguwe rwose n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC, yabonaye nabakwiye yuko bari bafungiwe ko bataye urugamba mu bice bya Rubero ndetse na teritwari ya Masisi, naho ku intare za Sarambwe zarageze zigafungura abaturage. Ntabwo rwose ayo makuru na kizere cyayo gihari, kereka niba wenda hari akandi gace
gatandukanye nako ngewe narangije gukuramo ayo makuru. Reka dukomeze amakuru bwano mari shukurane. Hari abantu benshi amazi iminsi bibaza uko urugamba ruyobowe se nibande bayoboye se bakora akazi kabo gute. Hari bimwe nagerageje gukusanya kubijyanye nuko ubuyobozi buri gukora akazi ndetse nuko bukurikirana muri iyi minsi. Ndagira ngo nyemere mbibwira abadukurikiye ubwo turagaruka utubwira nandi ari kuvugwa mu bindi bice bitandukanye. Yego nakibazo nakibazo. Yego kuva mu mpera za 2021 ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo FARDC zatangiye guhangana bikomeye n'umutwe wa 23 mu bice bitandukanye by'intara y'Kivu y'Amajyaruguru. Ni intambara bigoye kumenya igizarangirira kuko mu bihigaragara ibijyanye n'ibisubizo byagiye bigaragazwa byarangiza iyi ntambara ntabwo byagiye byumvikanwaho hagati n'impande zihanganye. Perezida wa Republika ya Demokarasi ya Kongo akaba n'umugabo w'ikirenga wa FARDC nyakwa Félix Antoine Tshisekedi Chilombo yagaragaje ko ubutegetsi bwe budateze gushyikirana na M23 byumvikana ko amahitamo yonyine bufite ari uguhangana n'uyu mutwe kugeza bawutsinze cyangwa ubatsinze. Kuva intambara yatangira Tshisekedi Chilombo yakoze amavugurura akomeye mu gisirikare mu kwakira 2022 ubwo yagiraga General Christian Chiwewe Songesa umugaba mukuru w'ingabo za FARDC akaba yaramusimbuje uwitwa General Celestin Mbarande General Christian Chiwewe ufite ubunararibonye mu kugenzura no kuyobora ingabo mu bihe bikomeye. Akaba yarasanzwe ari umuyobozi w'itsinda rishinzwe kurinda umukuru w'igihugu GR kuva muri Mata 2022 ubwo yasimburaga General Gaston Ilunga Kampete. Uyu musirikare wa w'inararibonye akaba amaze igihe kinini asura ingabo ziri ku rugamba mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru azigezeho ubutumwa bwiza buzongera imbaraga ndetse n'ubwo yahawe n'umugaba mukuru w'ikirenga. General Christian Chiwewe afite ubuhanga mu yoberere ya gisirikare ndetse akaba afite ubushobozi bwo gutegura no gushyira mu bikorwa amayeri yo mu ntambara. Guverinoma y'Intara y'Kivu y'Amajyaruguru ku rwego rwa gisirikare General Major Peter Chirimwami Nkuba ni undi musirikare w'ingenzi cyane muri iyi ntambara. Niwe rero ubazwa umusaruro wose wibera muri iyi ntambara ku rwego rw'umutekano. General Major Peter Chirimwami Nkuba asanzwe ari umuyobozi ukomeye kandi w'umunyamwuga akaba afite ubushobozi bwo gutegura ndetse no kuyobora ibitero bikomeye. General Major Jerome Chiko Chitambwe ni umugaba mukuru wungirije ushinzwe ibikorwa bya gisirikare naho akaba afite ubunararibonye mu miyoborere ya gisirikare akaba yaroherejwe mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru kugira ngo ayobore ibikorwa byo kurwanya 23 mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru. General Major Chiko Chitambwe yagaragaje ubushobozi mu gutegura ndetse no kuyobora ingabo ariko nanone yagiye ahura n'imbogamizi zitandukanye zaturutse ku buryo 23 yigarura ibice bitandukanye mu gihe gito ndetse no kumuvuduko ku rwego rwo hejuru. Mu gihe urugamba rwari rukomeye FARDC Perezida Tshisekedi Chilombo yafashe icyemezo cyo kwinjiza mu ntambara imitwe yitwaje intwaro igizwe na wazarindo ingabo z'u Burundi abacanshuro n'ingabo za Afrika y'Amajyepfo SADC kugira ngo zigere ku ntsinzi vuba. Abasirikare bakomeye muri izi ntambara bafite ubushobozi bwo kuyobora ingabo zirenga ibihumbi bakoresha amayeri atandukanye intambara ndetse bafite n'ubumenyi buhambaye mu ikoranabuhanga rigezweho mu by'intambara harimo na drone za CH4 n'izindi ntwaro zigezweho zafashwe mu bihugu bikomeye. Ibi byose rero bigaragaza ko Tshisekedi yashyizeho itsinda ry'abasirikare b'inararibonye bafite ubumenyi bwihariye mu kuyobora urugamba ndetse ategura n'ingabo nyinshi mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru kugira ngo bambure igibice M23 yigaruye mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru. Ni urugamba rukomeye ariko nanone ni urugamba rufite ubuyobozi bukomeye ndetse n'abasirikare bafite ubumenyi buhanitse mu buryo buhagije ariko kuri ubu ngubu bari gutsindwa umusubirizo. Ibigaragaza ko igisubizo nta kindi ari ntambara. Gana Omar Shukurani reka tujye mu bice bya territoire ya Rutshuru ndetse na Rubero ahamaze iminsi havugwa ko FARDC iri kwazamura indege. Amakuru agezweho ufite n'aya bo rukuba ngo muri ibi bice rero yego kandi sakomeje kugenda igaragaza ko byanga bikunda ipiti indege aricyo kintu gishobora kuza gutabara muri iyi misozi dore ko bisa naho ikirere kiri kugenda cyeyuka cyangwa se hari kugenda havaho ibihu wenda by'ibihe birebire hakaba hari kweruruka ku buryo gukontorora indege na za kajugujugu biri koroha cyane. Ni ibintu nyine ubu bagiye gukomeza gukoresha cyane ariko nanone yego uko bagenda bagaba ibitero n'ubundi hakoreshejwe indege ngira ngo ni nako intare za taramwe zikomeza kubereka yuko ibyo bite birinzwe cyane ndetse banibeshye kwatera ibisasu kuko
na magingo yandabiramugwa yuko arateganyijwe kuza kuzamurwa kajugujugu ariko ngo barangije kumenya yuko inara zasara mu ngo zarangije gufata imisozi myinshi strategique ndetse ko ngo akaba hari n'abasniper ngo biteguye kuza kurangiza buri kintu cyose cyacaratara mu kirere kinare zasara mu ngo reko iyi rucuru yo buri ahantu ho kwitondera cyane ahenshi buriya wenda sino kumeni banga ariko ahenshi nibo inare zasarangwe zigiye zifite ibirindiro nibo bagiye bafite ama training wings cyangwa se n'ibice nyine batorezamo abasirikare ndetse ikindi akaba ari nabo abayobozi benshi hariya babo bagiye batuye rero kwagaba ibitero uvogereye ikirere mu by'ukuri ngira ngo ko ejo bundi banatanze gasopo sinzi ko bitora kuza kubahira nyine kunare zacarapa amakuru hari nuko birakomeza guteganywa birakomeza kwifuzwa ku ruhande rwa FARDC ariko mu by'ukuri amakuru dufite na none nuko batari buze gushobora gukomeza kubikora kuko inare zacarapa nazo zihagaze ubumari AK-47 machine gun zirasa ku ntera ndende ibiro bikaba biri gukorwa mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba bakigarurira n'ibindi bice bitandukanye abasirikare mu 23 bakaba bamenyereye amayeri ya gisirikare yo mu ishyamba bikaba rero bibafasha kurwana ingabo nyinshi zishobora kuba zifite intwaro nyinshi ariko zidafite umuvuduko imbunda zikomeje kugenda zikoreshwa ziravugwaho ko FARDC iri kurasa mu bice bituyemo abaturage ibiro bikaba bikomeje kugenda bituma abaturage bahunga abandi bakabagira ibyago bikomeye muri y'imirwano reka twakira imboni yacu bwana Umar Shukrani atubwire n'andi makuru arenze kuri aya ngaya twakusanyije biturutse ku mboni zacu zerere mu bice bitandukanye bwana Umar Shukrani wiriwe neza bagana Omar Shukrani kugeza ubu ngubu biri gutangazwa ko ibintu bitoroshye urugamba rurakomeye ndetse centre ya Masisi centre agace k'ingenzi cyane yaba mu mirwanire yaba no mu bucuruzi kari gusatirwa n'imirwano kugeza ubu ngubu kubirebana na ramforo yabiri gutangwa bihagaze gute ndavuga FARDC igerageza kurengera aka gace no kubangwa bwana ariyo ramforo zakomeje gutangwa mu bihe bitandukanye kuko hari amwe mu modoka yazahutse mu masaha y'isaa sita n'igice gutyo bigaragara yuko yerekeje n'ubundi muri bice bya teritwari ya Masisi yego hakomeje gusatirwa bikomeye cyane n'intare zasarambwe bitewe n'ibice bimwe na bimwe bakomeje kugenda bigarurira byegera neza muri ibi bice bya santere ya Masisi ndetse n'andi makaritsiye afite icyo asobanuye nka Masisi zone ndetse nayo nyine urabyumva nako ni agace mu by'ukuri navuga yuko kabangamye mu gihe kaba gafashwe burundu n'intare zasarangwe n'ubundi waba baciye intege bikomeye cyane gisirikare cya leta ya Congo FARDC hari n'ibindi bice kandi byahita byoroherwa cyane cyane nka Spake Dileste ndetse kandi ibyo byose bikaba bigenda biba inzira yo gufungura neza umujyi wa Goma cyangwa se kuwinjira ubwo rero akomeje kuzamuka n'ubundi ibyo bimodokari bijyanye imbunda ndetse n'abasirikare bigaragara ko rero mu by'ukuri bafite umugambi wo gukomeza gucubya ibyo ngibyo mu gihe nyamara intare zasarambwe ziri gusatira bene aho hantu bitewe n'ubugizi bwa nabi bunakomeza gukorwa ndetse no kuwifashishwa mu bihe bitandukanye bagabwaho ibitero mu bice barangije kwigarurira mu buryo bwuzuye reka dukomeze amakuru yacu tuje ku itangazo ryanditse mu gifaransa gitomo yeri maze gushyirwa hanze na FARDC ryashyizweho umukono na Lieutenant Colonel Njiki Kaiko Guillaume ni umuvugizi w'intara y'akarere ka 34 ka gisirikare akaba n'umuvugizi wa guverineri ku rwego rwa gisirikare mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndagira ngo unyemerere turebere hamwe ibikubiye muri iri tangazo ubwo turagaruka noneho utubwira no mu zindi teritwari uko byifashe nta kibazo bijyaho kuko ntabona none wagiye gukurikirana intambara y'itangazamakuru abona ko arimo kugenda babikuzanya mu rwego rukomeye ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo zasohoye itangazo rigenewe rubanda ziganya bikomeye umutwe wa M23 mu gutangaza amakuru y'ibinyoma agamije guhindura isura y'ukuri kubihari
nkuko iri tangazo ribivuga ku itariki ya 25 Kanama 2024 M23 yashyize hanze amakuru avuga ko hari indege ya gisirikare FARDC yanyuze ijuru duce twa Rubero na Rutshuru. Icyakora FARDC yanyomoje amakuru ivuga ko hashize iminsi 48 nta ndege n'imwe yabo iho iguruka hejuru y'akarere ka Kivu y'Amajyaruguru kubera imiterere y'ibihe by'ikirere. FARDC ivuga kandi ko M23 yashatse gukoresha aya makuru nk'uburyo bwo gutegura no gukomeza ibitero byo kwitari 24 Kanama byibasiye ibirindiro bya FARDC mu gace ka Kikubo muri territoire ya Rubero. FARDC ivuga ko M23 yagerageje gutanga ibisobanuro bitari iby'ukuri ku mpamvu z'ibyo bitero. Ishyira hanze itangazo rihamagarira abaturage guhanga amaso ahantu hari ingabo za FARDC mu duce bashinzwe kugenzura. Mu gusubiza FARDC ributsa ko imyitwarire mu 23 ari imwe mu bikorwa byo kurenga ku masezerano y'agahenge yashyizwe mu kono ndetse yashyirwa mu kono i Rwanda. Ibyo rero bavuga ko bitagomba kuba byahabwa agaciro. Umutwe wa 23 rero ukabushinjwa ko ibyo watangaje atari ukuri nk'uko bigaragara muri iri tangazo njike Kayiko Guillaume yasoye. Ngira ngo bwana Mari Chukrani ibi wabo bizinaza, ese koko mu byukuri ibyo FARDC ivuga nibyo nta ndege ruka kuzamuka mu kirere? Bo urumva bwana ibi ngibi byabarukubesha ku rwego rw'ejo, kuko ibi ni ibintu mu byukuri ndege n'agari ikintu kishira gyora kigaragara wenda mu buryo butandukanye. Sinzi kugira ngo uvuge ngo muri Kivu y'Amajyaruguru nta ndege iri kugenda wabubeshye rwose, kuko ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma kirakora dakora wenda nubwo cyagiye gihura n'ibibazo bikomeye cyane bivugwa yuko wenda cyagiye kigagaho ibitero bya tekinoloji ndetse n'ibitero by'ikoranabuhanga nyine ku rwego rukomeye. Ariko ni ikibuga gikora, ngira ngo abantu kandi baranabizi ko mu minsi yashize wenda ubwo ndimo ndagenda mvuga ku ndege za gisivili piyeke no kuvuga ibya gisirikare mu minsi yashize mu bite bya hariya za isiri bafunguye ingendo z'indege itwara abantu hagati mu gihugu, aho ngaho naho ndege zari ziri gukorana n'ubungubu ziracyakora aho nona hambere. Ku munsi w'ejo rwose twarabyiboneye abaturage batubwire uburyo kiyo kajugujugu ibintu byayo byari bimeze, ariko mu by'ukuri ntabwo byumvikana ukuntu bashobora kuvuga yuko zidakora mu bihe bitandukanye. Ngira ngo ndakukubwira indege za MONUSCO zikunda kugira gutya bikagaragara cyane cyane mu bikorwa byo gupuringa cyangwa kurwana abasirikare ku rugamba, cyane cyane abahakomerekeye no kugenda bageza ibikoresho mu bice bitandukanye hakoreshejwe za kajugujugu. Rero urumva byaba ari ukubeshya rwose bavuze ko ngo muri Kivu y'Amajyaruguru nta ndege igenda. Ubu Abanyakenya baba barageze gute hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Urumva rero ni ibinyoma, ubwo biraza nyine kuba ikibazo gikomeye cyane kuba hagiye gukurikiraho intambara y'ibinyoma cyangwa se intambara y'itangazamakuru, ariko kuvuguruzanya gusa kugira ngo bagende bagerekanaho icyo nakwita nk'icyasha. Reka dukomeze n'ubundi amakuru y'ibiri gushinjwa umutwe mu 23, aho bivugwa ko ibutembo yaba yarafunguye abantu bafunze. Biro ni byatangajwe n'ubundi n'uruhande rwa leta. Ubwo uranyemera bwana Mari Chukrani tubikomerezeho mbere yuko tugaruka n'ubundi Goma tukareba ibindi bikwavugwa. Nacho. Yego, biravugwa ko ari abafungwa barenga 150 baturutse gereza ya Butembo kuwa gatandatu, bikaba rero byarageretswe ku mutwe wa 23. Amakuru yacicikana cyane ku mbuga nkoranyambaga muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ni itoroka ry'abafungwa 450 bari bafungiwe muri gereza ya Butembo. Aya makuru yashiyongera ku zindi nkuru zavugwaga ko benshi mu bafungiwe muri iyo gereza batangiye kwicwa n'inzara. Steven Wembe, umwe mu banyamakuru bakomeye cyane muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, avuga ko mu ijoro ryo kuwa gatandatu abakomanda ba 23 babashije kwinjira muri gereza ya Butembo bagasohora imbohe 150 ndetse bakica abarinzi b'iyo gereza 12, abandi bagakomereka bikabije. Gereza ya Kwangaru yagenewe kwakira imfungwa zitarenze 1000, ariko kuri ubu ibarizwamo imbohe zirenga 5000, ikaba rero iherereye mu
muji wa Butembo hashize imyaka ibiri ivugwamo info zitandukanye z'abicwa n'inzara ndetse n'itoroka ry'imfungwa rya Tonato ni mugerero bitangazwa ko kuri ubu ngubu umuvugizi wa FARDC muri aka gace yitwa Lieutenant Mbuyika Longi ntacyaratangaza kubivugwa ko M23 yaba yari injanga igafungura bahafungiye ni mugerero bikomeje kugenda bitangazwa ko FARDC ikomeje kugenda ishaka inzitwazo zitandukanye aho rero ivuga ndetse kanahimba amakosa akomeye kuri M23 ubundi bwana umaje shukrani bibi babikora bagamije iki kuba bagira ibyo bahimba ku mutwe M23 mu byo kuri ibitabaye ndirango bwana niyo bishoboka ko yingi yari turufu wabo ahubwo ikomeye cyane ni turufu ikomeye cyane ari gisirikare cya FARDC kigiye gukomeza gukoresha kuri intambara kuko urabona yuko barimo baragerageza nyine guhimba ibinyoma ngira ngo iyi nkuru y'imfungwa nayo nayikubwiye bwana Rio ko imfungwa zigera ndumva ari zigera ku ijana nimba nibeshye ijana no hejuru yazo nari nakubwiye yuko bafunguwe n'igisirikare cya leta Congo FARDC nyuma yuko bafunze babaziza yuko batakaje ibice muri Rubero no muri Masisi Gana Omar Shukrani reka dusoreze hanga tugushimire cyane murakoze cyane bwana Rio.